Dore iyi season bayita All vs Dead, ni imwe muri season z'ibihe byose mu mateka ya Netflix. Ifite season imwe kandi iri mu bwoko bwa horror, yanasohotse mu 2022. Kugira ngo wumve ukuntu iyi season yakunzwe ku rwego rudasanzwe, iratingwe 80.9 ku rubuga rwa Rotten Tomatoes, ikanaratingwa 7.6 ku 10 ku rubuga rwa IMDb. Niba hari ikintu kigoranye muri sinema no gukora scene za zombies, iyi akaba ari nayo mpamvu udakunda kubona ibihugu byinshi bikina filimi zirimo zombies. Nk'Ubuhinde ni igihugu gikomeye cyane muri sinema, ariko zari wabona filimi zabo za zombie. Niba warayibonye yitwandikire muri comment. Iyi All vs Dead yasohotse ifite episode 12 kandi yanadirectingwe n'umugabo ufite izina rikomeye ahangaha muri Korea, ariwe Lee Jang-hyo. Nimba warayirebye wabonye ko yibanda ku kigo cy'amashuri aho abanyeshuri baba barabaye zombies, abandi bakarwana no kugira ngo batazaziba. Ikintu gitangaje, mbere yuko batangira gushutinga iyi filimi baragiye bubaka set imeze neza nk'ikigo cy'amashuri kugira ngo bakiniremo ziriya scene zabo za zombies. Ibi nunabisacinga kuri Google uraza kubibona, baragiye bubaka set nini ku buryo ibuze gucamo n'abantu barenga 100 kandi ntigire ikintu. Ibi byaterwaga nuko bashakaga kuzaza bafatira kamera muri angle nziza kandi bisanzuye ku buryo ziriya scene za zombies uzaza uzibona neza. Ibi biri mu bintu byatumye ino season itwara akayabo k'amafaranga, dore ko yatwaye hagati ya miliyoni 8 n'icumi kuri ziriya episode 12 zonye. Mbere yuko batangira gushutinga iyi season, kuri set yabo bari bafite abantu bari hagati y'ijana na 200 bari buze gukina izi scene za zombies ziri main. Bafashe bano bantu bose barengaga 100 babajyana muri workshop, babigisha ukuntu bazaza bitwara ku buryo ziriya scene za zombies zizajya zigaragara nk'izanya. Kugira ngo wumve uburyo bino bintu byanabagoye, director w'iyi filimi yashakaga ko buri zombie zaba ifite imyitwarire yayo ku buryo bino bintu byabatindije muri workshop. Mu gushutinga iyi filimi bari banabizi ko bari buze guhura n'ikibazo gikomeye cyo gushyira makeup kuri bano ba main actor ba zombies, kandi ikibazo yari na benshi. Byonyine gushyira makeup ku muntu umwe biba bishobora gufata amasaha 4, kandi bari buze gushyira makeup ku bantu benshi kugira ngo bagaragaze scene za zombies ari nyinshi. Baragiye bafata aba designer babo badesigninga ibintu bimeze nk'amaraso, bakazaza babishyira ku mibiri y'abantu no ku myenda yabo. Na CGI nanyi yayigeze ikoreshwa mu gutransforminga abakinyi kuri ababaga bameze, byose byabaga byakozwe n'aba designer babo. Ahakoreshejwe CGI cyane ni muri ziriya scene zo kurumana, kuko director wayo yashakaga ko zizaba zigaragara nk'izanyazo. Mu gihe babaga barimo gushutinga ziriya scene za zombie, bari abantu babaga ari zombie barazaga bakigirishwa nk'aho barumye umuntu, hanyuma birabyo gukacanga bikazongerwamo hakoreshejwe CGI. Wibuke neza ibyo babikoraga barabanje gukora training, banabashyizeho makeup. Iyi ni nayo mpamvu ziriya scene za zombies zabaga zigaragara nk'izanya. Mu gushutinga iyi filimi hari ikindi kintu director w'iyi filimi yakoze kandi kiba kinagoranye cyane. Niba hari ikintu gituma scene zigaragara nk'izanyazo no gukora scene ziri prolonge nta makati menshi arimo. Ibi aba director ubundi baba babyumva neza cyane, kati nyinshi ziba zihisha amakosa. Director w'iyi filimi ari we yashakaga gukora scene ziri prolonge, cyane cyane ziriya scene z'amazombies arimo kwirukankana abantu. Ibi byatumaga basetinga kamera muri buri angle nziza ku buryo abakinyi bashoboraga gukora scene imara iminota 2 yose nta kati nimwe bari bakora. Nimba warabonye iyi filimi wabonye ko ziriya zombi zabaga zifite urusaku rukomeye cyane, rwa rusaku barwongeyemo mu gihe cya editing. Ibi biba biri mu bintu bigoranye cyane, dore ko ugomba gushyiramo sound neza igahura n'uwo mukinyi uri gukina ku buryo ubona ko sound neza zihura. Ubundi iyi filimi ivuga ku mugabo w'umuscientist uba ufite umwana unyuzurwa cyane, bikaza kurangira arimo gukora imiti yakongerera umuntu imbaraga, bikarangira yiteye n'umwana. Uyu mwana uba umajije guterwa iyi miti ahita aba active, agatangira no kuba sensitive ku rwego ruri hejuru ku kintu cy'amaraso. Biza kurangira abaye zombie, kandi na virusi yiwe ikaza no kugera muri kiriya kigo cy'amashuri. Iyi virus kimara kugera muri kiriya kigo cy'amashuri, abantu hafi ya bose baba bakirimo baba zombies, akaza gusigara groupe y'abantu bakeya bakaza kurwana no gusurviving. Muri iyo groupe y'abantu bakiri bazima haba harimo abakinyi 3 b'ingenzi, aribo Nam Om, Lee Chok na Choi Nam. Abo abaribo bakinyi b'ingenzi buretse uzumva kandi Kadite bari barashyize muri iyi season, kandi atumye nakundwa ku rwego ruri hejuru. Muri iyi season haba harimo umuhungu Yono Gwin Nam, umuhungu ufunga mu mutwe kandi unakunda kunyuzura abandi banyeshuri ku rwego ruri hejuru. Uyu muhungu biza kurangira ariwe na zombie, ariko kubera utunyangingo dukomeye abafite mu mubiri we biza kurangira atabaye zombie. Igice kimwe aba zombie, ikindi gice akaba ari umuntu, bivuze ko aba afite imbaraga n'ubushobozi budasanzwe bwo gutekereza bitandukanye n'izindi zombie. Ahita anagira ubushobozi bwo guca kuri buri zombie nigira ikintu imutwara, bivuze ko aba afite access kuri buri hantu hose hano mu kigo. Ahita atangira guhiga aba banyeshuri baba bakiri bazima kugira ngo nabo baribwe na zombie. Ni ukuvuga ngo bano banyeshuri baba bakiri bazima baba bagomba guhangana n'izi zombies, bagahangana
n'uyu muhungu Yuni Gwyn Nam, bimwe mu bintu byatumye ino season iba more dramatic. Mbere yuko dusoza hari ibintu ugomba kubanza kumenya kuri iyi filimi. Abakinnyi hafi ya bose b'iyi filimi bagiye bikorera amastunt yabo. Ni imwe muri filimi zagoranye kandi ziranatinda, dore ko hari igihe bashutingaga hafi amasaha 15 yose ku munsi. Mu gushutinga iyi filimi bya bintu twavuze mbere bari badesigninze bimeze nk'amaraso, byabaga biri buri hantu hose, bimwe mu bintu byateraga iseseme bano bakinnyi b'iyi filimi, ariko n'ubundi nta kundi kuntu bari kubigenza, n'ubundi yavugaga kuri zombies. Kubera ukuntu iyi filimi yamaze igihe kinini barimo kuyishutinga, yagiye kurangira hafi abakinnyi bayo bose barabaye inshuti ku buryo bakomeje no kuba inshuti mu buzima busanzwe. Iyi season ikimara gusohoka yahise ikundwa ku rwego rudasanzwe, ku buryo yari muri season 10 zari zirimo zirarebwa cyane ku rubuga rwa Netflix. Mu kwezi kwa mbere gusa yarebwa amasaha miliyoni 470 ku rubuga rwa Netflix gusa. Wowe twabanye muri kino kiganiro ndagushimiye cyane, mukomeze muturebe kandi mudukunde munitega ibindi bikorwa byinshi, ndagushimiye cyane, dukoreye subscribe.